umunsi wo kwa kane tujye gutangirana inkuru isa nk'iremereye mu matwi y'abantu yo kwibuka nyirizina ku nshuro ya 11 cyangwa se uyu n'umwaka 11 nyakwigendera mukuru wacu Shyaka Creva wanyuze kuri izi microphone yareka mbanze ngire gutye rero ikiganiro cyacu tugire hano mu Rwanda ngira ngo dasubinda reka duhire nyirizina ku byabagiye ku cyumweru ngira ngo kumusubijwe agiye tubigaruka mu buryo burambuye ndabuva neza ndakagirema ku munsi wejo ikipe ya APR rero yegukanye igikombe cya shampiyona cy'umwaka 2009 uyu munsi rero ni umunsi mpuzamahanga w'ubugora mubiri ndetse ku isi ariko twagira ngo tubabaze mu Rwanda noneho nyirizina insanganyamatsiko mwateguye ni iyihe iryo ni ijwi rya nyakwigendera Shyaka Creva anta wari ubikomojeho rero ni ku nshuro ya 11 mwa itariki nk'iyi ngiyi ya 12 z'ukwezi kwa 8 2010 nibwo uyu munyamakuru wakundwaga n'abatari bake anta sinzabyibagirwa ko jyewe nashoboraga gukerererwa ishuri ry'ikigoroba gusubira ku ishuri ndimo ndumva ikiganiro kuko urumva umuntu atashye saa sita urariye saa sita nibwo ikiganiro cyabaga gitangiye cy'imikino hano kuri Radio 10 ndabyibuka kenshi namwumvaga ndimo ndarya Shyaka Creva ndimo ndarya ariko ikiganiro kigeze i Burayi kuko njye namukundaga cyane ku mugane Burayi yo Shyaka Creva yabaga ari kukubwira kuri Manchester United ambwira ngo Man United bimeze gutya urumva na internet yari iriho cyane icyo gihe ngo wasomye burya kenshi wenda no kumva radio muri iyi minsi hari igihe umuntu aba yasomye akavuga ati bimwe nabibonye yakubwiraga ikintu utasanga ahandi kandi ukumva ijwi rye rimeze neza muri mikro Shyaka Creva rero nakubwiraga ko jyewe memoire mwibukaho nuko nashoboraga gukererwa ishuri ry'ikigoroba ndimo ndamwumva kuri radio yatangiye umwuga w'itangazamakuru muri 2005 atangira kuri Radio 10 ari nayo radio yabimburiye izindi zigenga zikorera ku butaka bw'u Rwanda muri 2005 nibwo Shyaka yatangiye ikiganiro cy'amakuru y'imikino kuri Radio 10 ni ikiganiro cyabaga kuva isasita kugera isasaba nk'uko ugiye ubigarukaho hanyuma uyu mugabo nyakwigendera Shyaka Creva icyo wamenya cyo nuko afite bimwe mu bintu yihariye bidasanzwe n'umwe mu bantu batangije fan club y'Amavubi burya numwe mu bantu bahita abantu baranabyumva no mu kiganiro cye indirimbo y'ikipe y'igihugu Amavubi yabagira hafa yabagira aho hafi cyane hanyuma ni umuntu wari uzi kubana ni umuntu wari inshuti ya bose ni umuntu twigiyeho cyane twe twari tukiri bato cyane nk'uko agiye bikomozaho ngira ngo ni amakuru yihariye ikindi burya ari yihariye ni we muntu wa mbere watangiye gukora ikiganiro cya siporo isaha yuzuye ari wenyine niwe muntu wa mbere wazanye ako gashya mu Rwanda so rero nyakwigendera umuntu yavuga ko dukomeje kumwifuriza iruhuko ridashira ndetse tunakomeza gukomeza umuryango w'inyirizina ndetse tunasaba Imana Nyagasani kugira ngo ikomeze abo yasize umwuga w'itaba akora itangazamakuru izi microphone yaziciyeho ndetse n'abandi batandukanye yagiye abera abantu benshi icyitegererezo muri uyu mwuga so niyo mpamvu rero kuri ya wenda na Kazungu Creva mu kaza nahageraza kumutubwira kuko Kazungu we batangiye kurebana umupira mbere yuko banajya kuri mikoro bombi so bamufite amateka menshi bose bahuje icyo gufana Manchester United nubwo binjiye mu itangazamakuru ariko mbere yaho babaye abakunze umupira w'amaguru so bose rero bahuriye gufana Manchester United so ubwo rero abari kuri YouTube channel yacu bo baranabona amafoto ya Shyaka Creva yagezeho murabona ifoto uko izi studio zari zimeze nawe utamwibuka Shyaka Creva wanyarukira kuri YouTube channel yacu uramubona ari kumwe na Peter Kamasa Kamasa ari muto cyane wamonye Peter Kamasa Kamasa ubonye na Uswakimi inyuma yahubwo niyo marinette niba ntibe ari nagariwe Uswakimi musubwe icyo gihe yari yajya mu itangazamakuru ariko wenda ari ifoto ya za 2010 Uswakimi ariko Uswakimi ubwo sine yari ari kuri Uswakimi kuko iyo foto uri ntabwo ari we ndabona umuntu ntabwo ari we ariko nari nkumuje kuri ako yaba ariko yari bina cyo mushaka gusanga arigeze mu gusa ni Peter Kamasa ubona ko nawe yabaga yishimiye kuba ari kumwe na mukuru we buriya hari ukuntu cyane rwose munyamakuru muto reka mvuge uko kuko Kamasa icyo gihe yari akiri muto afite umubiri muto uhura n'umunyamakuru mukuru muri jande urabyishimira amya ko za 2010 wenda bwo ya Kamasa nibwo yarageze muri uwo mwuga guhura rero n'izina nka Shyaka Creva biragushimisha subwo rero
abantu namwe muratubwira n'icyo mwibukiraho Shyaka Clever nyakwigendera mwibukiraho kabisa ese ikiganiro cyo wacyumva guri he ubu hari nk'abantu bari muri diaspora bari mu bihugu bicandukanye ushobora kuba yarumvaga Shyaka wenda ari nk'inyamasheke urumva imyaka 11 ni myinshi cyane Foster benshi bari mu Rwanda ari benshi bagiye hanze mu Rwanda basanze famiye ari benshi bagiye mu butumwa bw'akazi niyo mpamvu abantu bazi amakuru y'imikino mu Rwanda nyuma ya genocide yakorewe abatutsi mu 1995 usibye igitangaza amakuru cy'igihugu ikindi gitangaza amakuru cyaje kigenga ni Radio 10 Shyaka Clever twamenye nyahantu twahuraga umupira twarebaga umupira kwa mugabo hari umugabo wari ufite akabari mu Giporoso ahantu hitwa hafi ya station station ku Giporoso murayibona ahantu hari n'ikinamba wageze imodoka mugabo rero yakodesheje muri za bibiri sinzi wamugiriye inama nta n'umupira akundaga ubundi imbere yari afite restaurant bya restaurant ayimuriraho ngaho yikuye mu Giporoso epfo ugana Kabeza sinzi umuntu wamugiriye inama rero amubwira ati umupira urakundwa cyane shaka televiziyo ujye werekana match abantu bose bazajye bahurira aha ngaha nibuka ko igikombe cy'isi 2002 ariho twakirebeye uwo mugabo yimukiye muri Amerika n'umuryango we n'umugore n'abana 2002 igikombe cy'isi muri Korea na Japani niho twakirebe kwa mugabo Shyaka rero twabaga turi kumwe n'ababyara be Gasangwa Francis ukora muri DHL hari mugabo Franka umufana wa Liverpool cyane ukomeye Gasangwa we n'umufana wa Arsenal n'ubushize namuvuze yo mvuga intuko amero kirafana ga France arambwira ati sinahindutse ese nyereza message muri kiganiro ndabyibuka aravuga ati ntabwo France nayivuyeho Thierry yari yamushyize kuri France Burundi Shyaka rero urumva icyo gihe umuntu twari turi kumwe niyo mpamvu n'uyu munsi abantu benshi umuntu wese yumva ko avuga ati nakora itangazamakuru ariko rimwe na rimwe nta n'impano afite twese twaryisanzemo kubera ndabaha urugero ufashe ugiye ahantu berekana muri za betting berekana imipira abana baba bahari abana tureka abantu bakuru bavuga iby'umupira bajya impaka n'iki buryo umushyize kuri mikoro ya munyamakuru mwiza cyane ko afite impano yo kuvuga iby'umupira kubikurikirana cyangwa aho bavuga umupira aho bahuriye benshi aho kumarigaratandukanye kwirigara mu biryogo za gasyata za Giporoso hehe bamanu usanga barusha abandi kuvuga iby'umupira uko mu match yagenze ni impano bafite kuko benshi arayireba ariko akibagirwa ntabwo yakubwira uko byagenze niki Shyaka rero icyo gihe twahuraga nta nazi ko ari umwarimu kugenda naracuruzaga narahombye nicaye Shyaka ntabwo nari nzi ko ari umwarimu ikabuye yabaga araho ngaho muri weekend kumbe yavuye ku kazi yigishaga muri primaire secondaire ikabuye noneho ndabyibuka umunsi ntangira akazi kuri Contact FM twahuriye kwa mugabo kwa Bosco yarapfuye ntabwo akiriho Bosco yakoreraga ubwo urumva inyuma ya mugabo haje undi witwa Bosco nawe werekana match n'abasore benshi n'umusore nawe abantu benshi bakahahurira urabona uvuye Alpha Palace bakunda kwita kuri cya kuhubu hari n'uzakoreye hari umuntu ugeze ko akore nawe andika kuba kwera inyuma Bosco wari imbere Bosco ageze hari mu kajya inyuma muri cyako none tugahurira kwa Bosco rebyo kwa mugabo bivaho kuri radio Contact FM ko radio zari zigenga zari zitangiye bintu bishyushye radio DC yari imaze umwaka ko yatangiye 2004 rero nawe umubwira ko wageze kuri mikoro umubwira ko gisi nezi ko ubwo yatangiye kuri radio DC ndamubwira nti jyewe umunsi natangiye gukora kuri Contact FM aribwo nakoranaga na Romario we yarantanze mbere Shyaka arambwira ati nanjye ati maze icyumweru nkora kuri radio DC nubwo birantunguye kandi biranashimisha kubera ko ariko ntabwo icyo gihe wumvaga amaradiyo cyane amaradiyo se yahe ubona se amaradiyo se radiyo Rwanda yabaga yari ikitangazamakuru cy'igihugu nabwo gikora iminota mike cyane iminota 15 sa radiyo DC wari utaramenya ko ikiganiro yashyize aha radiyo DC ntarabimenya urumva niyo gitangira nawe n'abantu benshi ntibaramumenya
ariko tukaba twari nshutuko twa cyomamya cyo bari bamushamana United gasangwa wa waseno kuko nawe kenshi ugasanga oya nani yo kuvuga nti yabaga nta yarifataga yarifataga ari ugasanga kuko buri ikipe twari igikombe usanga abantu benshi bayihuriraho niba Liverpool kinyina Arsenal twabaga turi nyuma Liverpool ubwo rero nyina aho dutangiriye akazi ntago nzibagirwa mvuge nti ese amakuru abantu bayakurahe apa ni uyu munsi umuntu atangiye itangaza amakuru ibinyamakuru bera amakuru ni byinshi cyane kazunga aho kwa Bosco ngo ni kuri Prince House ego uyu munsi ya Prince House ubwo amugana nabyo munsi ya Prince House noneho icyo gihe ndabyibuka yarambwiye ati aturetse BBC and ati indi website nabonye ati nitwa soccernet.com ndabyibuka izi zindi za Sky Sports za Daily Mail za Marisa za El Mundo Deportivo yoroshye ni iyihe wende umuntu yapfa kubona vuba ntabwo twari tuzi ama website urumva twari bagomba umupira kuri Super Sport bisanzwe ahubwo na Super Sport ntitumenye ko nayo ubwayo ifite website warebera amakuru reka twarebaga Super Sport bisanzwe we na makuru uri bubone hariya ndi saa 12 bagiraga Sky kira Sky Sport News Super Sport yakunda guhuza na Sky masaa 12 noneho inkuru zigezwe hari ukuntu haba hanyura akantu kanditse zacaga ziba zica hasi bigenda byihinduka wenda Super Sport Blitz ubwo si iyo yaje nyuma Brice Sishano siri ya 200 oya ntaga rica ishobora iriya kera iki gihe saa 12 za nimugoroba bahuzaga na Sky yo mu Bwongereza akaba ariho hantu wenda bapfa kubona amakuru ariko nabwo urumva ni wa muntu ufite DSTV gihe ntayo nari mfite na shaka nayo yarafite DSTV icyo gihe yagurwa mu gabwa sibundi hanyuma akubwira ko rero aho ushobora gukurikira ari kuri Soccernet ntabwo nakibagirwa kwanza ati niho hantu wabona amakuru kugabwa ati itari BBC ubwo Romario namubwira ati CAF online nayo ushobora kubona amakuru Ewan ariko mu gihe gitoya ubwo nyine turatangira ibintu birashyuha ndibuka ko hari mu kwezi kwa kabiri ryewe ntangira mu kwa kane mu mvura nyinshi haba CAF Kagame Cup yabereye Mwanza nyuma y'amezi abiri ntangiye ahubwo no kugira ngo dushyire ikiganiro nabyo simbyibuka byari bigoranye twumva ko isaha ari ndende kumvisha Contact FM ko dushobora gukora ikiganiro cya siporo saa tanu kugera saa sita ati isaha ni ndende kuko Shyaka nayo yarafashe saa sita kugera saa saba twahanaga umwanya amaradiyo yari make flash yari saa yine ngira ngo imbere yacu cyangwa saa tatu cyangwa se saa tatu ari Muhire na Bateo Barasa nari saa tatu ahubwo saa yine hahitaga hajyaho Muzehe Gakuru flash narayumvaga noneho saa yine saa tanu rwose ni ikiganiro cyari kiye ku radiyo zari nkeya izindi sango yaje nyuma cyane kuri radio nayo yabaga ari saa tatu kandi nibuka ko studio yari yabanje saa 12 buryo z'umugoroba Denzo asigaye aba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Regisi nabo bari abanyeshuri bari yaminiye bajya gusaba akazi kero tuzajya dukora saa 12 tuvuye mu ishuri ubwo nawo nyine baba baratangiye atangira n'iya kaminuza tukona cyane abasha dokastari hari ababona ntabazi na Dedimana ntamuzi saa 12 n'igice z'umugoroba ndabyibuka ko ntatangwaga ku kiganiro cya Sarusi abasore b'abanyeshuri twumva bari moto bafite amakuru kukwerikweri bafite amakuru n'ubucukumbuzi bwinshi twumva amakuru bishyushye ariko icyo navuga nka nyine cya Shyaka Clever yakoraga wenyine saa sita mwumva isaha ari nyinshi yewe ubwo twari batatu Romario nyuma arahava ajya studio ngira ngo nsigarana na Patos noneho sasa ibyo bintu umuntu agira impano Patos ntabwo nzi uwamubwiye mu website atandukanye amenya The Sun yo mu Bwongereza n'izindi zitandukanye shakiraho amakuru ku buryo amakuru yabaga afite menshi cyane y'i Burayi ku ma website atandukanye ko yari afite yarayoboraga ikiganiro ashinzwe gutegura nkaza nk'umusesenguzi nyine ikiganiro cyacu rero kirushaho gushyuha no gukundwa cyane kubera iki turi abantu babiri ko Shyaka yakoraga wenyine nabyo kumva ko yaje kuzana Adidas inyuma niyifasha kuko wumvaga ko amakuru menshi afite
nta muntu bafatanya kuyasesengura arakora wenyine mbega byari gusa musoma yarasoma no gusoma ikipi ni irashaka uyu irashaka uyu byose senguzi bwinshi ikindi kintu mwibukiraho ubwo urumva nyuma y'umwaka umwe Sekafa Kagame Cup yabaye Dar es Salaam 2006 apeli tsinwa na Moro United demi finale Shaka Kereva twarajyanye Nairobi tunyuze Kampala nibuka ko bis yatujyanye Nairobi Nairobi dutegindi itujyana Dar es Salaam mu rugendo rurerure cyane na n'umukobwa witwa Claudine w'umupolisi urumva na wapi rukomeye ndibuka ko icyo gihe nagiye apeli arimo bampaye amafaranga kuko matchi za apeli zose nagomba kuba kuzogeza perezida wa apeli icyo gihe rero General Alex Kagame arambwira ati vayo musanga ku mu Kiyovano hari atuye hafi ya Kist aba amadorari menshi ubwatsi ubwatsi rwose kuko cyo gihe muri iki gihe ubanza ari 800 kandi ndi bugere na bisi 800 y'icyo gihe ni nka bitatu by'iki gihe cyangwa bine rwose iyo Kagame Cup yaje no kuza nyuma muri demi finali batsinzwa hari Gatete Gimarambwira ati none haraduhitana Gatete ntabwo sinzi ko byari ntabwo ari muri list ikina Shyaka Claver rero ndabyuka ko urwo rugendo rurero twari kumwe na ariko ndi wa kane ninde cyangwa twari batatu gusa kuko Rodine nagiye nk'umufana nawe yifitiye amafaranga ye ahagije na Shyaka nawe yafite nanjye rwose idorari nari ndifite muri urwo rugendo rurero ubwo mutima nyine nawo baba gutari hamwe urumva 800 icyo gihe idorari baza kuryiba byagenda bite ubwo wari warihishe kure Evan umutima yani muri bisi hari ukuntu agatotsi kagufata ati barayajyanye ugakanguka ukoraho imodoka yagukubita ku gikuta cy'ukora ku mufuka ukikanguka uvuga ati nda ati ndirimbye urwo mbonye gira ngo buhamye si burebure aha kazi urakoze cyane rwose kutwibutsa na ni byinshi nakubishyiraho Shyaka Claver ni byinshi ubwo ari ni foto ya y'ikipe y'abanyamakuru aha bagiye bazishyiraho zirimo ba Peter Kamasa muri iyo myaka nawe wari ukiri muto hari izo bashyizemo bicaranye muri press conference ahubwo yuvuga nawe yari akiza yuvuga mukuru weho Kim Kamasa yandika New Times ari kumwe na nawe yahasanze ariko na Peter nyine yagezemo akiri umwana nuko umunyamakuru muto ni muto kabisa ubireye byano urabona ko Kamasa aragi fite amashereka ubwo nagiye kubwira ko Shyaka ari inshuti yanjye ni ifoto y'abanyamakuru twari duhagararanye cyane hey. Abakinnyi 11 twari twegeranye mu bakinnyi bari bunamye ndibuka ko twari tugiye gukina icyo gihe se warawuteye inde icyo gihe nawe wakijyaga ngo ari mu batoza wari umutoza cyangwa warakinaga ndee narakinaga